None bya byuki nabaga mfite ufu. Yateka we. Yateka yanjye nayohereje mu Bwongereza ijya kwiga. Uzi neza ko uwo yarongoye mbere amaze amezi 6 bamushyinguye mu irimbi rya Busanza. Menya ngo nawe aramutse akurongoye nubwo noneho niba ushaka ubuzima bwawe ko bukomeza bukagenda neza, fata ishakoshi yawe unyinginge tujyane. Nanjye winjiyemo hano. Ninde winjiye? Ni umuntu winjiyemo hano w'umusore nyine. Nta muntu wigeze winjira. Yinjiye ariko. Nta muntu wigeze ugira amahano. Kandi twari turi kumwe yinjiyemo hano mbireba. Ninde wakuyobora uruhande hano? Ya shakoshi yanjye yarimo 300,000 yabitwaye. Yamaze. Ahubwo nawe yajyanye. Ahubwo nkawe nuko wambwira. Wese sha, amakuru yo ku ishuri. Amakuru ni meza pe. Wese umugabo bite? Yerekana n'umugabo. Umugabo ntacyo amariye. Ava ahantu yagiye ngo hano harimo inkoko, ngo hano harimo ifi, mbese akanesha umutwe. Kuzi ja niba abikuratira, wowe nta n'icyo washyize mu nda, urumva atari impamvu atatu. Ega buriya kiranga umugabo muzima ni ubutakeya. Akamenya ngo niba wenda yabonye iyo nkoko nawe atansi igomba kuba wayiboneho. Ese bitwaye iki uje twajya gusangira hariya hepfo? Ujye kungurira? Rahira ujye kungurira iki? Icyo washaka cyose nta kibazo. Erega buriya ikiranga umunyeshuri muzima ni uko agira icyizere cy'ubuzima. Niyo mbonye iyo lisansi nkamenya ngo wenda umuntu ngomba kugenda nkamugurira iyo nkoko, ifi niba ayishaka, niba ashaka burushete nzima, ikirayi kizima yo. Wowe mperuka ejo bundi rega tukigana hariya hirya. Ntacyo bitwaye niba uri tayari twagera. Cyangwa tutari ubwo tugenda. Okay. Madamu wanjye. Karame. Iminsi umaze ni ukuvuga ko ntabwo uba utekereza yuko nyine ndi njyenyine ngo wumve yuko ndi umuntu, nibura uze hakiri kare. Reka maruma nta kibazo mfite. Nta kibazo mba mfite. Ari we. Uragenda ukamara imyaka n'imyaniko iwanyu ukagira ngo cyangwa sha ibintu by'ibigabo. Yewe rwose reka nkubwire rwose ngewe mbaze ko mbese nawe ukunda kunsinyimirika. Oya ntabwo wumara naguca inyuma. Wumva nabikora koko? Ubizi yuko suri umugore wanjye w'isezerano, abandi bose urumva rega nabo mu kazi kanjye urabizi ko ngenda umukire nabo mba ndimo ndakoresha, ariko ntabwo ari ukuvuga ko bose turyamana. Ntuzabona umukobwa aje hano kunsura, bose baje kunsura kugira ngo tuvugane bizinesi z'akazi, ntabwo bari ukuvuga ngo tungwaje ngo turyamane, cyangwa wenda ngo ntabwo uhari ngo naguciye inyuma ngo naryamanye n'abandi. Okay, njye rero buriya rero njye niko mbifatamo buriya. Ariko urampemukira rwose. Kugenda ukamara imyaka n'imyaniko, nduzi ko ari imyaka iwanyu, wagira ngo mbese uzi ko umugabo wawe ari igisa. Nari ngukumbuye. Biragenda. Komera. Ramba muvandi. Meze ute? Biragenda kabisa. Ni karibu kabisa. N'ubundi aha ni nk'iwanjye. Ni karibu rwose. Amakuru se maye? Ndaho ndakomeye. Ku kabari ntuheruka. N'ukuntu mpari kose. Ku kabari twarakubuze kakazi nubwo kabuze ntihaza ngo dufate rimwe kabiri biba byananiranye. Ntabwo akabura, ntabwo ku kabari nabura icyo nzi. Twarakubuze rwose nubwo twari tuje se cyagenze gute? Cyase mwana ko ari muza ni sitarago ndende mwana. Ariko ufite bizinesi uratina kandi ndakeka zirari. Ibyo mwana nyine nanjye nizo mba ndimo, urumva mba ndi guhamagara abavuyi banjye, abakozi banjye bose bari kunuza ku makampani yanjye hose mbabaza uko bimeze. Kugira ngo inote zinjire mwana. Kabisa noneho dufate n'atatu basi agiteka ufata. Hagati aho hari ikintu nibagiye kukubwira. Mwana utwo ngiye kuba n'umukomisiyoneri. Umukomisiyoneri. Uranyibutse. Iki? Mayeri. Iki? Ko nari nzi ko uri umugabo wihaye. Bikuburi hafi. Njyewe? Iyo nkuru se niki? Uzaperereze, uzabaze, uzajye n'ahantu hose, uzajye no mu isi, uzajye ahantu hose mu isi yose, nta muntu n'umwe. Ko narinze kuri imfura witonda. Mayeri. Twagiraga n'abakobwa n'ibikene. Nibwo tutabizi. Madamu, ntugire ngo nibyo ibintu byose bari kuvuga bari kumbesera. Hakuzwa mwatsi mani, njyewe urumva koko nafata umwana koko mani, madamu barambesera rwose na za tekawe zose koko nirirwa naha. Natwe ibyo twibaza turaseri bakubesera. Umva naje umva nanjye niba gufunga gufata umwana ku ngufu. Barambesera sheri. Niba gufunge. Barambesera. Nge nta tekawe zirabariramo nizo ndi kuvuga. Oya, umva ndabikubwira ariko ndumva ndumiwe ariko mbuze icyo. Mayeri, shaka andi mayeri wakoresha ngo urokore ubuzima bwawe utarajya amakuza. Kuko Mukakarangwa yandangiye barahamagara. Mukakarangwa yandangiye. Mwiriwe. Hari umuntu witwa Mukakarangwa wari wandangiye akazi hano, nagira rwose ndebe niba naza mukampa akazi. Bene cyangwa tuvugane. Wagira ngo uzi gukora ikintu? Mabuja rwose njye nta kintu nakora, akazi kose hano nagakora, nta na kamwe kananira rwose. Gufura nagufurira umwenda, aho wajya ujyana ahantu hari ako kazi abantu bahura bakavuga ngo bakibaza niba wafuriwe n'abantu 400 cyangwa bya byuma bifura. Noneho guteka najya ngutekera ibiryo ukajyana byaturutse mu Buhinde. Mabuja njye nta kazi na kamwe kananira rwose. None se ko nazi gufura ikariso yanjye? Ikariso? Nta kibazo nayo nzajya nyifura, ubwo si byo biragoye koko mabuja. Nabikora rwose. Umugabo wanjye ntabwo ajya asohoka. Njye byose nabifura, njye nta kibazo rwose. Ufite ibyangombwa? Ibyangombwa ndabifite. Nta kibazo rwose njye mfite. Ati noneho ntari n'uburiri uzajya bunsasira. Uburiri? Uzajya urara muri kariya kazu kari hariya hepfo. Mabuja merisi rwose, ubu nararaga ingange rwose hariya hamo hano. Merisi rwose nta kintu utankoreye mabuja. Ok, ngaho rero utangiye ujye kunsasira. Nari nabuze n'umuntu wose. Ni hehe se mabuja? Icyumba urabona kirenze icy'abandi. Mo hano gusa. Mabuja rwose, merisi rwose. Yari musaza wanjye. Ukumva sita wanjye mwiza. Uzi ko Mayeri mugabo wanjye ngo afashe umwana ku ngufu noneho. Ese Mayeri wonzi muramu wanjye. Uzi. Umugabo wiyubashe. Noneho ngo afashe umwana ku ngufu, njye rwose nari maze n'igihe tudaherukana. Igihe wari uri mu rugo. Umva njye ndi cyakora icyo nakoze njye meze nka nkumva ngo nibamufunge. Oya. Kumufunga byo ntabwo ari wo muti w'ibibazo. Ese uwo mwana ni umwana ukiri mutoya cyane. Wiki? Birakabije, ni indengakamere. Umwana mutoya ni viyore. None se baramutwaye cyangwa? Urabona Mayire ni umukire muri karitsiye. Kandi urabizi, reba iki gipangu cyose nta mwana mufitanye, baramuke bamufunga. Abiwawe ni ukuza kugukura muri ibi bintu. Ahubwo ugomba gukurikirana iriya dosiye. Nawe ndaje kubigufashamo, ndaza kumureba tubiganireho, umenye aho ukuri kuri. Njye nzakwihera ukuri. Wamara 300,000 ngo bamucucume. We mutanteranira. Umunwa byonyine nakisha amafaranga 5,000 bagahita babacucuma. Mwumva maze bagera mwumva mukisa.